Hejuru iramushegesha mu gisubizo zahunganye impunzi. Iyo bane zamugize gusa rwangwiza kuri iyo batumije Buganza mwimura ntabyiga zitambuka amashyuhani zasumye itugu zigatera abagabo bose ni izina ry'ikirangire bashengera ku gitabo. Induga mara y'Inyanza barazizi twajya ikaba namwe bacuranga mu kumenesha abanyamacibiri yaje bambaye rwatavuga icumu ya kwiruka nkurikira ikunda n'ihembe bari hafi y'inkubi iragikora kiva mu nziza mwene se baragize baravugira ingamba baramutera imbuga imutanye imbuga mbere zimuzo kandagira abanyampuze baramuhanga. Ati mureke tuzivuge agatsinda turazigira aho naho yewe wararaye ntandonde naho nimuze dutere ibitambwe dutahe ibizinzo bya tujye kugaruza urugondo rwa byanoye naho yewe wararaye ntandonde naho iyacu inyumba ngari ya bukara bw'indahangarwa y'abamushumburagiye abashima nkuyoye naho yewe wararaye nta none iyacu nyiramacumi umva koko n'inkuba zisanira mu bicu naho yewe wararaye nta none naho zamanutse umutara umva koko bazita intarama guhiga naho zamanutse igisenyi umva koko bazita rusesamyugariro naho yewe wararaye na none naho umubyeyi mwiza zageze mu zindi zigira izo zivukamo unkondere babwira mu bango n'amahanga yazo maze ncutse mu mazina y'inka. Kazibanziriza gushoka y'umukondo muremure ngenda nkuya kuya udakora hasi ugakomereka wino usumba kunagiye impinga ihingukana umutavu nyiragiye umucyama ihegukana ibo yeretse ibisambi isagurira ibisabo zirimo niya imwe niciye ikibugo nanjye ikanyicira ikirungurira ikiziranga zigahindura dore umujyajyaza nkawe magarambe yibera mu ngoma kigoma na muyange hera ibisabo idemarugambo ikabyara umuvana mbambura Imana mbyutse ubukombe nko mu rwango nkangura basinzira bari maso muranyu babwiriye rutarimbana umugayo burya umugambi w'inka zirawutaha erega burya igira n'urugo ririmbana ku rugendo ikagira n'urundi rimbana ku ishyamba urundi ni urw'ababyeyi b'irwanda gira imwe agahinda kamaze ababyeyi agahinda nkunda kuri abana ikunganira ba nyina gira hino nkubwira ruti we yarayihuye n'umugore weshyira mu ishyano muherera mushubije ati si ishyano ahubwo ni rumaragishyika dore rumwarwaga ibana na ngabo ruryara ruwambika abana nyamubera rudacumbagira n'ubwoba bikanganya ibizigira n'ubukombe ngabo yanze uruhira mu ruhinza rwa Kinihira ngabo ntikinywa ntikiryama isigaye itunzwe n'akamo k'abashoro wino ngabo yanze umugome ikaramya umugabo ikaremereza abari mu ruhimbi ikirwiremeza amahembe inkoko ziremereza ubukombe ikiziranga igahindura bwatsi buryohera inka ni amahindura kandi irayisanze ubuzima aragahinda aramanziranzira yakuriza intwari ni nyinshi mu Rwanda zirimo bigugurana byona umuyobo irayishinze urwara u Rwanda rurazibera u Rwanda rurukemura nayo ni amahanga reka ncutse amazina ye reka nyicutse nyamihera rukinga mubiri intwari ikeze mu ntagara rushikanuza nkubiriye n'ubukombe bw'inyubahiro kiba hafi nkemenya amavura isaka itambutse izijari n'irembo ritaha amariza n'ivuro ryumvura n'ijoro ry'ibengera hasi sirisangiye n'umwami by'abarikeye y'umubiri nibagiza byo mwimambire ni inkanguro zirusha imbaraga n'ibiribwa nk'inkiko iyo ni igihame cya rugema habe igikene cyo gihitiro ni ikirezi cy'uruhemure ni ikirenga muzi wacu iyo ni inyagatambuka n'inkoko n'imana karenga n'imfizi byakanganda n'ubukombe bw'inyubahiro n'ihinda bakayiruhuka n'imbongera mihigo nyura uwo ni umurwa wezeho Imana sikezwa nawe musamba inyuma nyugwe cuza inkumbi izina ryayo n'imbongera mihigo igira ihembe ikaruratigira utwara igatabara igira ikireka abana ngo abanze kwa rwanjye kudamuka bikabasanga biriya rubanza bikaba rwa mirembe ikaba umurenzi wo mu nziza ntaranganya amaso ibisha abantu. Ya Rucuza-ntambara yibanje imico yahazibuza gutambuka, itera icumu ry'imbanziriza impinga ya mpanga. Iyo ni impeta y'ibihugu, wazivuga bwakera bugacya. Urumva unasekaga. Urikunda wamfura, urakoze. Urakoze cyane mubyeyi mwiza. Itavuka rugaragara mu ngambo y'ifura zifuza kubona zikayirwa atarabona umunyerabahizi yakunze ruturuka ku rugamba abandi hogora mpanteko. Reka mvuke rwa migogo ya mirimo ayisenga bishobora kurama ishya ntiyashyikirwa nyuruga ingero kuranya icyubahiro bakendwa zigucyuka ongera ukore kuhera isubira mu nka, mubyeyi mwiza. Akira amata y'abantu. Nuko nkunda yuko muzi inyota yanjye maze mukampa n'ibisako muri ababyeyi nkunda cyane. Reka dukora iwacu byungura inama ko yaraye bwiye umushumba tungura inama maze nanjye ntungura ingenda we, maze umwanzi apfana agahinda we. Muraraho burya cya gihuru cy'amayaga burya cyarahiye kiramera, bucya mu gitondo kiragira cyakwira zakiyogoje. Muraraho zaraye burya yageze no ku ruzi rwa Nyabarongo, ibwo yahasanze umusara, ibwira umusara ati: "Nyambutsa." Umusara arangararahi, inyamibwa itebe zirambuka, yakebutse izaya zirambuka. Murakaza buriza bwanjye we, muraraho zaraye, muraraho zaraye, muraraho zaraye, muraraho zaraye, muraraho zaraye we, muraraho zaraye. Murakoze cyane. Mbyutse Imana, mbyutse ubukombe, imvura tuteregera. Mwiriwe neza abatwara imiryango, baraturukundo inyamibwa z'inka zihindura abagenzi bakoroka bakiyongera gutaha bakaka amacumbi bagumiriza kure ko twari dutunze rutinywa mpabuka zigabanya inkubito n'inkindi nagabanye mu gitaramo. Batazi gutarama babyita gusenga. Rero mwabasinga beza mwe namwe bagiye muteraniye hano, Muraho neza. Baricutse bagira bati: "Rutijanga bazindi inkindi rwankubita rumara mwaka impagaza ntibweho mu nyanja urugamba rw'ingabo nziza ntihungiye mu ntambara." Ese barize ingingo bikenga bayikiriye bikiraniza abana mu bihogo zagakunda n'impakanizi nyazo ntizikubangira itwara abakuze mu ruganda. Azatera umwanya kugira abana mu rugerero ikayitwaza intambwe igira urwo rwatwitse urubuga rwongera rugize ngo rusohoke, birasanga ibambiye umurego mu cyumba muhuriramo amatungo impande zombi igiye kwisigiza ndayibana zari tuzura n'amasizi nabika ndimukubita nibwo nyishe rwigema myugariro izi zo nyakubera nizo bavuze zimurambi mu buryo butabaza mvuga mu giterane cy'umuhondo rw'inyambo zagize rwimbo mugize imirire mu rugerero. Ubundi inka mu Kinyarwanda ntabwo bavuga amahamba umuhango nk'uyu. Bacutse bagira batatu maze nyiri rwankubita rumara impagaza mihigo mu nyanja mu rugamba rw'ingabo nziza ntihunge mu ntambara z'intwari zikayiga ingoma ikayiga bayikiriye bicereza abana gahogaza agakunda n'imakanizi nyazo ntizikubanje makunze mu Rwanda zaterwa umwanya zo kugira abana mu rugerero. Kunda ukaniye nkawe. Ikayitwaza intama igira urwaye rwitwitse urugo rwagize ngo rusohoke imbere asanga irambiye mu marembo agacumwa muhoramo mutunguka impande zo mugiye kwisingiza ndayibanza isazi tuzura n'amasizi nabyuka ndimo nibwo yise rwingema myuga isizi isibira mu biraro bw'izo bavuze zimuranga kugira rutebe zambuka mu giterane cy'izo nkoko ubwo igira ngo zayigize rwembura ngo izimo na mu rugero nibwo nahise mu Rwanda kazamihigira mutera mutayifunga mu imbaraza umuzo ukandagira abanyamuhozi baramuhanaga mu gisagara cy'ingabo nziza umurege amacumu rwanya bihode ngaho urubucyeze ngondo mu ngoro mwambara imbaga musanganije ngoma bazanye ingoma bari guhanagura amaraba ziberwa n'impundu imeza mihigo zirambara ni umutwe w'impanzi irambara ukayikunda ndagiye impaye ibyo bitaze kubambwira ikabera ko umara imba n'inkindi ingabiratwa imirima ku nkiko rusanga zirabanirwa rusengumiye benshi arayitereka se rudasumbwa mu giterane cy'intwari umugabo uragize inkiko iminega mu ruhambere rwa murima ateretse za hese urubengero irangurwa na kibera ikibyiruka nka nyir'ingoma. Imana yibagize amasomo ko mutishimiye kirazira cyakoze zaragera rubanda ku birango z'ubwiza barori kabera kwijyamo nk'impeta bataziragira baje mu kwisigize muneza mihigo inkuba zihinda abanyamihogo rwa mingi muzaca nogeye Imana n'impeta. Nuko. Impundu zivuga mu rwambo rw'inyambo zimutwa jandabiro zivuga nduga yose zigabiza amahanga yose bakaba barasize ziba mu nzira mwami yumvise imirindi yazo zibaga inyambo zitaha agatsinda zarakabije no kuba nziza zararundiye ku masonga zisa n'ubwo Kigali kigeni nyirazo yazisheho afura umuheto uteye imba y'imbibi arimba y'inka y'umurongo aratema bahunda umurego akaba n'ingoma ivugiye ahandi ubwo umushinga ngo nzi mu yinyo ngo nzi mu ntabwo z'umwami yabyumvise ari kuganza muzi muganza cyaro runda tana n'impundi gasabo atunga urahanga mu ishinga abashungeri baganye bajya banyagirwa n'inyambo z'uruguru n'inyagitabo z'urubambane arangije arivuga ngo rigero utanyibonye urwo rwanya mwigereza mu gigambo rwo y'imbere ndana namunaga nayishubira imbaraga mbanye kinyambere mu mbuga ya cyumba naje kubikiraniro kimwe. Akiri inkwiyo data nyakugira inka nawe. Urakoze, bakagera rurangije. Urakoze cyane mubyeyi, mvuye aho wantumye ariko ntabwo ndacutse. Rwanyigira intamati yo mu ngago n'intwari zose ziyigirwaga zikayigomba mu ishanire, ikazimbere ikumva induru, ikarema intego zarwaniye, ikabimbura ingabo z'urwego, ikamenya yabyirukanye ishya. Urwanya yagiye rugeruka rwigimba n'ingabo y'isi, ikarusugira imyamba y'inkuba, ikarugurira ukurama, ikarukubita uturutse hejuru, ikarusanira ziva mu nzizi, ikaba inkongi y'umuganza nyiramukuramana mukagana nitwa ndamugana mukagana inkokoro zose muvugira. Rwanyigira intamati yo mu ngago n'intwari zose ziyigirwaga zikayigomba mu ishanire, ikazimbere ikumva induru, ikarema intego zarwaniye, ikabimbura ingabo z'urwego, ikamenya yabyirukanye ishya. Urwanya yagiye rugeruka rwigimba n'ingabo y'isi, ikarusugira imyamba y'inkuba, ikarugurira ukurama, ikarukubita uturutse hejuru, ikarusanira ziva mu nzizi, ikaba inkongi y'umuganza nyiramukuramana mukagana nitwa ndamugana mukagana inkokoro zose muvugira hejuru. Iramushegesha mu kizungu zazihunganye impunzi. Iyo bene zamugize gusobanuriza kuri ibyo batumije Buganza, mwimura nta byiza zitambuka amashyuhani zasumye itugu zigatera abagabo imbabazi. Ni izina ry'ikirangire bashengera ku gitabo. Induga mara y'Inyanza arazizi twarya amanu ikaba namwe bacuranga mu kumenesha abanyamacibiri yaje bambaye rwatavuga icumu yo kwiruka nkurikira ikona riri hepfo. Ngo riho hafi y'inkubi iragikora kiva mu nziza mwene se baganga aragize ngo aravugira ingamba baramutera imbuga imutanye imbuga mbere zimuza gukandagira abanyampuze baramuhanga. Umurage amacumu rwanya bihonde ingango rw'ukeza ingondo mu ngoro umwami bamusanganije ngo mubaze y'ingwe guhanagura amaraba. Ziberwa n'impungenge zeza mihigo zirambara. Ni umutwe w'impanzi. Iravuruka y'ikumva. Ndagiye iwayo imirimo itazi kubangira ikabiyarwongesha mu. Umva rugumye irimba n'inkindi ingabira. Imirima ku nkiko usanga zirabandikwa kuko rusengo bibe benshi. Ariko reka se uruhanga rwari bereze mu giterane cy'intwari mugabo uragize inkingi iminega mu rubambiro rwa murimo. Ateretse zahise urubengera irambika ubona kibereye nk'igiruka nka nyir'ingoma. Ibaguha amashyi. Zamura, zamura.